Igitunguru. Tugiye kugikoresha, kigiye kugishyira mu Tugiye mwiherero. Kugishyira mu nyanya tuba dukatiye, singizi se? Nibyo ni. Shefu reka nawe arahari. Nibyo. Aranyunganira. Ni ukuvuga ngo tugiye guteka ipilawu. Tugiye, aha nabyibagiwe, tugiye guteka ipirawu. Tugiye kubereka uburyo ipirawu itekwamo. Urabanza ugatunganya ibirungo, urumva? Yego. Mubizi kuba hafi tunabisangira, gashyizeho agaceri gake. Hano turashonje kandi wahereye kuva karurya biki. Eshatu, ufite ifi eshatu. Ntabwo ari eshatu, ni enye, ni enye. Nta yindi irimo. Oya, hano hari ebyiri. Noneho- Nari hirya hari Tugiye ebyiri. gutangira guteka ipilawu. Ubwo Amafi ubwo ni zingahe? N'enye. Ubwo urumva ko ari ifi enye. Aha batwegereze isafuriya tuza gutekamo inozi ipilawu. Shefu mukuru, birabura n'igihe kingana iki kugira ngo noneho ngo inyama zibe zabona? Ongera. Rwose urashonje pe. Murashonje, okay. Tugiye gushyiramo ibirungo, abantu bari kudukurikirana. Bakubwiye ko habanzemo ikihe kirungo noneho? Abanzamo ibirungo. Ibihe? Ni ibi birungo bibiri. Tugiye gushyiramo salade, ni isosi iyi ngiyi. Ujya guteka isosi. Umuceri ukawuteka he? Ni ipirawu. Umuceri bateka mu purawu. Ipirawu. Ya safuriya bakweretse ni uri umuyede, niyo mpamvu urusobanuro ngo uyu nguyu yagusimbuye. Oya. Warabimenye. Ntabwo ndi umuyede, ndi umutekinisiye. Urabona ko yafu mwavugaga mwashyizeho yagize akamaro, sibyo? Inde? Uyu ifi, ibi bya bintu wambwiraga, impamvu ifi ijyamo hariya ntigire ntisaye, babyita Ifi. Babyita ifi, bya bintu basigagaho by'umweru by'ifu kugira ngo ifi nijya mu mavuta ntisaye, babyita Inde? Wowe ibyo wambwiye babyita ngo iki? Tugiye gutangira guteka. Yego. Abanyarwanda badukurikiranye, tugiye gutangira guteka. Hano hari ibirungo, tugiye gutangira kwigisha umunyeshuri wacu wa mbere, tumubaza uko ibi birungo byitwa. Mbere na mbere nibyo tubuteka uno munsi, twaba tuyita bitege ko tugiye guteka iyo ndyo. Tugiye guteka Sinkubwiye. Bagiye kunyigisha. Tugiye guteka ipilawu. Pirawu. Ipirawu, waba yize ipirawu? Wapi. Ntabwo yize, nibwo bwa mbere uje kwiga. Nayiriye kwa nuza. Baje. Wabonye itandukaniye n'umuceri usanzwe? Aho bitandukaniye nuko biryoshye. Hey, okay. Ubwo hano tugiye gukora iki? Aha ngaha ibi ni ibirungo tugiye gukoresha mu biryo tugiye Tugiye kurya. guteka. Ndashaka kukubaza. Aha. Iki bacyita gute? Iki ngiki bacyita beef masala, beef masala. Iki bacyita beef masala. Iki kijya mu nyama. Inyama bwitwa tujya kuzikata. Ntago wumva se ko beef? Aha iki ngiki bacyita, reba, iki bacyita motaridi. Mutaridi. Ujye unamubaza n'icyo gikora kugira ngo anagufashe. Iki ngiki umuntu agikoresha ari kumarina, umuntu agikoresha ari kumarina. Uzi ibyo ari byo? Ubwo babigenza gute? Aririmba. Ikirungo bakigese kugira ngo baririmbe, musobanuro ashobora kuba Ni atabyumvise. ukuvuga ngo ntabwo twavuze marina w'umuhanzi, iki bagikoresha barimo baramarina inyama. Ubwo abantu batazi kumarina rero, kuri kamera wabasobanurira nawe ibyo ari byo Iki bacyita Banza usobanure kumarina inyama. Abantu Abantu bose ngo ntabwo kumarina bazi inyama turabikora, baze kuza kubireba. Njye ndimo ndavuga amazina y'ibirungo tugiye gukoresha. Nyine abatazi kumarina ni inyama Kumarina ni ukugira ngo izimaze inyama iminsi. yacu, oya, ni ukugira ngo inyama yacu ize ari neza, iryoshye. Isa neza. Iziryoshye niko bita kumarina. Nta ibyo ntikwibaza, kumarina ni uko nguko. Uzi ubu koko. Dufashe hano, uvije ubizi, reka dufashe. Oya, ntabwo uriya Ni ni ukuvuga umushefu. ngo Ni umushefu wabigize umwuga. Muri kunyigisha byo kuzajya. Reka kugira ngo baze kubisobanukirwa, turabikora bareba. Nanone byaba ari sawa. Banza basobanurira ibirungo. Aha iki ngiki bacyita ngo iki? Iki bacyita ngo Ntabwo iki? yaba atakizi. Ikihe? Ikirungo kumarina. Bakubwire, iki kirungo bacyita ngo iki wowe? Kumarina siko tubwira. Handitseho bakita Herimani. Oya, abakizi nyine uko tukitwa hano mu Rwanda. Apana uko cyanditse. Iki kirungo bacyita ketchup. Bakita? Ese ukibuka kijya he, gikora ikirere? Kijya. Okay. Banza. Bakita? Bakita. Mfashe nyuma ndaza kuza kumusubirishamo ubwo numve nimba ari buze kubimenya ko umunyeshuri wawe ndabona ari uwa mbere. Bakita sima mbili. Moja, mbili, tatu. Ah, ah, ni sima mbili. Twakoresheje tatu. Oya, sima mbili kibacyita. Sarakizi ni paka agiye bakita gutya. Ngo ni soya. Soya sauce. Gikora iki? Icyo ugikoresha mu mafi, ugikoresha mu nyama, mu pilawu, ariko bagikora ahantu henshi cyane. Gikora akazi kenshi pe. Cyaragowe. Iki bacyita black pepper. Gikora? Iki ngiki gikora mu Mu mashini. Ujye kuye. Kubifata mu mutwe ugomba kubura imashini. Ubona ngo wabisubiramo. Ngo birasaba yuko nkuzanira ikaramu ukajya ubyiga. Wabisubiramo. Ubisubiremo byose, ubibwira Abanyarwanda, ubisobanurira Abanyarwanda. Fata kimwe kimwe ugende umbwira uko cyitwa. Iki cyitwa sima mbili. Sima mbiri. Sima mbiri. Iki cyitwa masa. Oya, bacyita motaridi. Mutariti. Gikora. Kiramasa. Kiramasa. Niko bakubwiye. Turaza kubisobanura ngo turi guteka. Ku mase byari byo sawa, twagiye iki. Soya sauce. Reka abadukurikiye utareke gutera umugongo. Cyitwa soya sauce. Soya sauce. Bagishyira mu nyama. Bravo. Tugiye gutunganya ifi yacu. Iki ngiki tugeze ku cyanyuma. Twari tugeze ku cyanyuma, tubwiye tujye kureba ibindi. Wadukinguruka kugira ngo turebe agiye kugeza ku kirungo cya nyuma, tubwire icyo kijya he, gikora iki, bacyita ngo iki? Cyitwa ketchup. Aza kugera kuri ketchup ugaseka, hari akantu ibanza ketchup ikuryohera. Biritiranwa byose bisa neza. Byitiranwa, biritiranwa. Iki ntabwo nakibagirwa. Cyitiranwa n'umushuti wanjye. Era mushiti wawe yavana. Ntabwo nakibagirwa iki. Musuhuze ko n'ubundi abizi bari kukureba. Nguyu. Ketchup. Cyakumva ubwo ugiye guteka, hari ibyo tutangira mwavuze mugiye guteka, bayita ifi niri bujye mu muceri, ifi niri bujye mu muceri. Oya. Turayiteka ukwayo. Ukwayo kuriya wayikasakase imirongo bishatse kuvuga iki, bifashe iki ifi? Bayisandaza. Kuyisandaga bisobanuye? Yanga ijya mu munyu. Ijye mu munyu, ibirungo bifatemo. Urayiteka gute, isosi cyangwa urayikaranga bisanzwe? Ako akifi amafi yaragowe. Ikiremwa cyagowe. Aya mafi agaragara mu kihe gihugu cyangwa se mu kihe kiyaga? Ubutaliyani. Buriya ifi yaturutse mu Butaliyani. Ishobora kuza ikaca muri Nyabarongo. Ikaza pa. Bakayifata hano hepfo ku mugeni. Ubwo ikiro cy'ifi kigeze kuri angahe? Ni menshi. Ubwo nabwo ati ngo wayiguze? Ikiro kigeze ku 150. 150, ibihumbi cyangwa ibi bino bicaye tuzi. Ubu ugiye guteka indyo rero yita gute noneho muri kano kanya? Fish food. Fish food. Aha. Ya yindi ya mbere mwayihise muyihindura y'umuceri, sinzi ukuntu mwawise, nyibutsa ko ari abantu bataba bari kwibuka fresh. Umuki? Umuceri mujya guteka bwa mbere. Mujya kuyita? Chef food bakubaza. Sibikubwiye se kare tugitangira kandi. Tuvuye ku birungo, mujye kubikoresha mu kibira, birungo byose birajya mu ki? Muri fish. Muri fish. Ni ukuvuga ngo ifi yacu urabona ko tuba twayikase, uri kumva? Tugafata umunyu tukagenda tuyisigamo hano. Hari abantu baba badukurikiranye ariko batazi ngo guteka bashobora kubimenyeramo, sibyo na? Rero turi hano, turi abantu batandukanye. Ngenda uwa mbere, ndi umushafu w'igikoni, ariko mbere na mbere tubahaye ikaze, muze tubigishe guteka, tubigishe. Yemwe, hari igihe mwari muzi ko reka ngewe ngo mba ndi hariya, ngo nzi ibintu byinshi, sibyo? Babwire aho wabanje kugira ngo batazagira ngo ni ibintu. Babwire aho wabanje. Hari baba bavuga ati: "Se yabanje gukora ye nk'ahantu hazwi?" Kugira ngo bavuge ati: "Wa muntu nyamara ashobora kuba akazi." Kuko urabona ahantu twaje ni ibintu, kuko niwe uhagarariye bino bikorwa byose biri hano. Muri Marriott bampaye akazi, ndakanga. Murakanga. Eh, ushaka ko mbabera umushefu muri Marriott, bita mbona ko mfite icyerekezo, mpita njya kubyiga. Hehe hehe? Ujye ubabwira ko hari igihe baba bavuga ati: "Se ntihagane," kugira ngo nawe azajye nk'umuntu ugukunda, avuga ati: "Ahantu umuvandimwe Mitsutsu yagiye kwiga, nanjye ngomba kujyayo." Nzahabwa n'insozi ishuri ryo guteka. Murabona rero uyu nguyu. Abashaka kwiga se barajya? Abashaka kwiga rero muturebereho, ubu tugiye gutangira. Mbese gato, iyo ugiye gutangira gukata ibitunguru cyangwa gukata pavuro, urabanza ugafungura amazi ugakaraba. Wabikoze kugira ngo icyo kurya kize kuba gifite isuku, bibuze kubakatira inyanya nanjye. Ujye unababwira kugira ngo mbone ko igitunguru gifite ukuntu cyitwa mu Cyongereza. Hari n'ukuntu ushobora kubabwira ati ugiye gukata, urugero nka tomato, abatazi tomato, urunyanya, ubigenza gutya, kugira ngo n'abadukurikiraga batari n'Abanyarwanda Ushatse kuvuga ngo mbivuge mu Cyongereza se? Nyine nk'igikorwa runaka. Ukatire ibitunguru birangiye. Nk'uko nabivuze, urabanza ugakaraba. Ugakaraba neza, ukareba ko hari amacaro amaze iminsi mbona. Urumva, hari amasharo amaze iminsi mbona abantu rata. Agasabuni. Mureka kutukorogoya. Baguha agasabuni. Ni agasabuni. Nanjye nari nabanje gukaraba, ariko Resitora yanjye. Gutya biba bihagije, ukareba ko wakeye. Abantu tuba twakoze mu bintu bitandukanye. Hari abantu bigize abantu b'abatetsi, ngo barateka. Oh, iyi ni isamaki. Nayo ndabereka ukuntu bayikuramo amara. This is easy. This is easy. Izi. Ugicishamo akora igihe. Icyo Kongereza. Ifi se serifi. Fish. Fish, ifi. Ma gukata. Kata igitunguru. Gukata igitunguru, urabona ndarira nini. Oya. Tugiye guteka iki ubundi muri make? Ubundi muri make tugiye guteka, urumva, tugiye guteka iki? Nyine murakata iki ubundi mbere na mbere? Igitunguru. Tugiye kugikoresha, kigiye kugishyira mu Tugiye kugishyira mu nyanya tuba dukatiye, singizi se? Nibyo ni. Shefu reka nawe arahari. Nibyo. Aranyunganira. Ni ukuvuga ngo tugiye guteka ipilawu. Tugiye, aha nabyibagiwe, tugiye guteka ipirawu, tugiye kubereka uburyo ipirawu itekwamo. Urabanza ugatunganya ibirungo, urumva? Yego. Mubize kuba hafi tunabisangira. Ibyo birungo birajya he? Ibyo birungo ni iby'isosi, ni ibyo mu ipilawu, ni ibyo mu ipilawu cyangwa ni iby'isosi? Ipirawu ibifatanye n'isosi. Ibifatanye n'isosi. Nibyo. Voilà, ubwo urumva ko ari inteko ndi nshyashya y'umuvandimwe Mitsutsu agiye kutwereka. Yego. Noneho iyo umaze gukata bino, ufata agasahani ukabishyiraho, ugafata pavuro ukazishyira ukwazo, ibitunguru ukabishyira ukwabyo. Wabibonye? Kugira ngo uze kubasha guteka neza ibintu bitakugoye. Reka nguhe utuntu ushyiramo. Inde? Oya. Dini. Urumva, urabona igitunguru cyawe ukagifata, oya, ntabwo cyari kiba kitarashya, ukagishyira ku hanze. ruhande. Ubishyira hano ku ruhande gutya. Yego. Uri kumva impamvu uba wakarabye uba usa neza. Igitunguru gifite urusenda. Ugafata n'izi pavuro ukazishyira hano, uri kumva? Mudukurya hatagira akantu na kamwe kabacika. Noneho kugira ngo ukurikize bino bintu buri munsi, buri munsi. Ntabwo ari urusenda, ni. Ubwo biheruka kera, birumvikana. Uhita noneho tugiye gukata, uri kumva? Tugiye gukata inyanya ziza kujya mu Mu ki- bitunguru. Oya, zigomba kujya mu ifi. N'ifi. Eh. Mwagira ngo twamaze no kubereka ifi. Ifi ebyiri. Zishyire hano, zishyire. Ebyiri, eshatu, dufite ifi eshatu. Ntabwo ari eshatu, ni enye, ni enye. Nta yindi irimo. Oya, hano hari ebyiri. Nariya hirya hari ebyiri. Tugiye gutangira guteka ipilawu. Ubwo Amafi. ubwo ni zingahe? Enye, ni enye. Ubwo urumva ko ari ifi enye. Aha, batwegereze isafuriya tuza gutekamo inozi pilawu. Noneho ubu tugiye gutangira. Oya, icyo ni igikombe, kaba ku isafuriya. Ikabaza n'isafuriya. Iri aho ngaho, reka bayikwereke isafuriya. Noneho tugiye gufata isafuriya turi kumwe n'umushefu. Noneho kuba biryoshye. Ugiye kugenda unzanire Maggi. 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 Si uyizi? Maggi. Eh, Maggi ni ikirungo bita Maggi. Tugiye kuzana amagi. Genda ukizane. Mureka akitwereka. Arakizana kuko Kuko urakimenye. Yatubwiye ko yize ahantu hakomeye. Ngo ipilawu yacu turashyiramo Maggi kugira ngo dushyiremo n'umunyu kugira ngo ipilawu yacu ize kuza kuba ifite gu. Iraza kuba ifite Nzanira soya sauce, soya sauce. Soya ijya mu ipirawu? Oya, ni ikirungo nyine nacyo cyiza. Nayo ijya mu ipilawu. Banza usome aho ngaho handitse ngo iki. Somere ikintu Icyo uzanye, gisomeho. Gisome. Soya sauce. Hehe byanditse? Sangiye. Bisobanuye. Aya ngaya ni amajyana ajya mu cyayi, ntabwo ari soya sauce. Genda urebe hari ikirungo bita soya sauce ukizane. Uyu munsi niwe uri buteke ipilawu. Iyo uri buyiteke. Niwe uri buyiteke, zana soya sauce. Aha. Ah. Ahubwo dore ntabwo nari nasomye. Handitse. Sauce. Aha. Aha, noneho hano hari Maggi, nako hari tungurusumu. Ndashaka ko nsekurira zino tungurusumu zinoge, tungurusumu kugira ngo zinoge ufata, kugira ngo zinoge zitataruka, ufata akunyu gake ugashyiramo ugasisekura. Akanuze ko gusekurisha. Njye nubwo nari nababeshye, ariko ndashaka kuvana nanjye namenye guteka. Ugiye guteka iriya irimo inyama, mbese ubwo uri kuzisekura. Ari kuzibombeka. Uri kugira ubwo gutyo twabyita ko uri kugira gute? Gusekura. Ubwo ni ubundi buryo. Ntuka nta kaboro ufite, agahini. Reka bazane nyine agasekura. Tubibutsa ko hano twaje Tubibutsa ko kumekinga. ahangaha- Iki? Tubibutsa ko hano tugiye kwiga guteka, umushefu aratwigisha nanjye nkamenya guteka. Ari abantu maze iminsi mbona. Noneho shyiramo akunyu gake. Kakunyu bakubwiye. Akunyu gake. Amaze kumenya ikirungo cyitwa soya sauce. Na Maggi. So wari ukizi. Reka baguha akunyu ushyiremo. Kunyu. Uretse ngo ushyiriremo akunyu gake, ukumva urabona akunyu umuntu ashyiramo ukuntu kangana kugira ngo sekura. Aha. Ngo ipirawu urateka ibiro bingahe bihwanye n'ibi bintu, n'ibi birungo biri hano? Urateka ibiro bingahe by'ipirawu bihwanye n'ibi Turateka birungo biri hano? ibingahe? Turateka ibiro bingahe? Urashaka kurya ibiro bingahe by'umuceri? Bitatu. Bitatu. Turateka bingahe? Ni urusafuriya rwuzuye tuguteka. Ahangaha bitatu ntabwo byajyamo. Ntabwo byajyamo. Hano hajyamo nka bitanu. Oya, bitanu ntabwo byajyamo. Tujye tunywa n'akacyayi kugira ngo buriya hari ikintu bita iyo uri ku muriro, bantu mujye mwiyegereza ikintu bita amata, kuko umuriro ushobora kugukubita cyangwa ugatuma uzongera mu mutwe. Zuma. Nyine mvuga iyo urimo guteka nk'ibintu byinshi cyane, akenshi buriya uba wifitiye nk'amata yawe. Ngo amata arafasha cyane. Ngo byatunganye. Wasekuye neza. Byatunganye. Byanoze. Noneho. Noneho Reka chef fata akubwire iyi ibindi. ntuza, iyi safuriya tereke kuri gaze. Iyo bayiterure, terekaho hariya. Izi ni inyama zirimo hano twabanje kugira ngo Izo ni imboga. Zibashe kugira ngo zigire ute, zishye. Amaze gushyira. Zamaze gushya. Umuntu yajyaho. Hmm? Umuntu yajyaho kugira ngo yumve umuntu. Umuntu yarya, umuntu yarya. Kugira ngo Ushatse twumve. wanywa n'aka gasosi, kano gasosi nako ni ingirakamaro. Kugira ngo Bakita umufa. Fata gutya ngo agasosi ubanze. Kubera ko ntago niyo mpamvu abakozi bo mu rugo tubyibuha. Murabyibuha kubera kujabura. Bose ntiyayifataho ntarayirya. Reka mbanze nanaguye n'akanyama gato, ndetse nshyiremo akunyu aho ngaho, nta kunyu karimo. Karimo. Urakumva? Harimo urugero. Urabona ukuntu guteka ari byiza? Ndi kubibona. Ariko nubwo uri kubonja, ugomba ubwenge bwawe bugomba kuba buri kuri iriya safuriya. Yego. Uretse banze ikamuka. Gashizima rwose. Baduhe ubuto ngubwo. Noneho rero mwebwe mukomeza mwitegereze. Hano harimo imineke abantu bashobora kubona imineke. Abantu bashobora kubona. Noneho urabona iyi seriviyete, urabona hano hari amazi aba yanga kugira, ushyizemo amavuta bigira ute? Biraturika, hari ukuntu biturika. Amavuta arataruka. Byakujya nko mu maso. Ese bimaze guturika none umuntu atararya? Nko muri urarya. Aha, noneho shyiramo amavuta. Uri kumva ukuntu zahiye? Fasha gutya mikoro, fasha gutya. Ubwo hagiye kujyamo iki? Oya, amavuta déjà amaze kugeramo. Hagiye guhita hajyamo iki? Hano amavuta agiye guhita hajyamo ibitunguru. Oya, ntabwo ari ibitunguru, harabanza hajyamo inyama zacu zibanze zifata irangi. Karanga inyama. Mukomeze mukurikirane. Hagiye kujyamo, bakubwiye ko hagiye kujyamo Inyama. Zibanza zigira ute? Inyama zigiye, nyuma yo kuzishyiramo urazishyiramo kugira ngo bigende bite? Ubizi se? Ngiye kubaza bwa nyuma. No gushyiramo inyama. Nta bahenge wayasutsemo. Ngiye gukawusha inyama. Nyine ari kubisobanura. Amavuta abutsemo menshi. Ahangaha ngiye kugira ngo izi nyama zifate irangi. Nizimara gufata irangi, aya mavuta ndi buze kuyagabanya, hari ahandi hantu ndi buze kuyakoresha. Ako kantu wakumvisha? Kilo yose. Harya reka nze, ahubwo mugomba guteka mukurikije uburyo nteka. Tubibutse ko turi Kuri nde? Bibutse ko igikorwa kiri Kuri Sara. Kuri Mutoni Sara Show. Show. Ku Inde? Ku Inde? Cooking. Kuri cooking mi nyama puti mafuta. Oil. Oil. This is tomato, pavros, Onion. Oil. Mutoni Wase Show. Shyiramo ariko uzishyiremo n'amazi ujye uzikamura. Gutyo? Yego. Uzi twizanye guteka. Ubwo watubwira, chef, wowe mukuru, watubwira mu gihe kugira ngo inyama zifate ibara ushaka bitwara nk'iminota nk'ingahe cyangwa igihe kingana gute? Urabibona, ni iminota mike cyane. Iminota mike cyane. Ubwo iyo zimaze gushya, ubwo uzivanamo cyangwa ushyiramo ibindi birungo? Ni ukuvuga ngo ayo mazi yazivuyemo ari buze kugira ute? Ari buze. Impande ibintu byo guteka bikwiye. Koresha akangaka. Umukozi, umuntu wawe ndabona kabisa. Afata vuba, urabona ko azimerena nabi kugira ngo ajye yumva ko ibyo ari gukora nabyo bishobora kuryohera abantu ari buze kugaburira. Ni ukuvuga ngo rero iyo wongeje cyane birangira iyo bihiye utabiriye. Wagiye ubirira ku ziko. Noneho urazireka gutya, ukazana umufuniko ugapfundikira. Oya, urabona wowe wajya Iyo ni isahani. Aduhe umufuniko w'iyi safuriya, ntabwo wajyaho. We yavanamo baguha umupfundikizo muzima wayo. Uyu nguyu ni uwahangaha. Umupfundikizo, reba nko muri tuno tubati turi hano hasi. Oya, iki ni reba hano hasi. Reba muri tubati two hejuru. Banza ubunzu wunyugure. Oya. Ntabwo ariko urabona usigayemo ngo nkubajije wenda nk'ibijyanye n'ukuntu uri kwigisha uno muvandimwe, urabona afite nk'igihe kingana iki kuba wenda yabimenya? Ni ukuvuga ngo tuzagenda duteka ibiryo bigiye bitandukanye. Uyu munsi tugiye guteka ipilahu, tugiye no guteka n'ifi n'amafi. N'amafi. Ubutaha tuzateka, uri kumva, icyo bita coroba. Coroba uzi icyo ari cyo? Coroba. Coroba bari kukubaza. Coroba ntabwo nyimubona. Ntabwo ari soroba, nakubwiye ibiryo bita coroba. Inde? Ibiryo bita coroba. Tugiye kubiteka. Ntabwo ari byo tugiye guteka, ndi kuvuga nibyo tuzakurikizaho ubutaha. Ni ibiryo by'Abaturukiya, ni amasosi bita coroba bakunda kurya. Ubutaha nitugaruka tuzateka indi ndyo itandukanye. Ubwo urumva umeze ute rero mu gihe umaze gufata iki ibintu byose, urabona ko uri kurya, uri kurya Ikintu byose? tugiye gukurikiraho, tugiye gushyiramo Yego. Maggi. Oya, ntabwo turashyiramo Maggi. Ahangaha nizimara gufata irangi turagabanya n'amavuta. Ahubwo tukabanya umuriro. Ahubwo umuriro. Oya, umuriro ni uwo nguwo. Reka dushigishe. Ni ugushigisha. Ntabwo ari ugushigisha, koresha kariya ko hirya, aka ngaka. Ka kamamiro kandi ubwo kugira ngo bibe byafashe ibara, kugira ngo umuntu amenye ko agomba Urabona ko kuzivanamo. zitangiye kujya zifata irangi, ntabwo ari ibara. Ni irangi. Irangi. Ako gihe bayizaba zifata irangi nziza. Irangi rya rouge bordeaux. Ni rouge bordeaux. Noneho uri kumva, uzi ikintu cyahita gikurikiraho? Turashyiramo ya mapavuro yacu, uri kumva? Yego. Dushyiremo. Abe nayakase. Wakase. Abe nayakase. Turashyiramo pavuro yacu, dushyiremo n'iki, n'ibitunguru. Yego. Nibimara Akira. gufata irangi, uri kumva, tuze guhita dushyiramo tungurusumu. Tungurusumu, uri kubyumva ngo harabanzamo iki? Tugiye kubanzamo amavuta. Oye, amavuta. Nyine bakubajije nyuma y'uko ziriya mboga zihiye urashyiramo iki? Urangwa nyine urabanzamo iki muri bino birungo byose wakase? Ibirungo. Urabanzamo ibihe? Ibirungo. Ibihe? Iki nyine ibyo maze kuvuga, niba njyewe ndi kukwigisha ugomba gufata ugashyira hehe mu mutwe. Ni ukuvuga ngo harahita habanzamo pavuro, hakurikireho ibitunguru, biragiramo rimwe. Amagi. Uri kumva? Aha, noneho pfundura wongere ugaragure. Renga icyo akantu wakoresheje aka ngaka. Ubwo zifite irihe bara? Inde? Watubwiye ko zifite irihe bara kugira ngo umenye, kugira ngo abantu bazivanemo. Yabaye umukara none. Chef mukuru, birabura n'igihe kingana iki kugira ngo noneho ngo inyama zibe zabonamo? Ongera. Rwose urashonje pe. Murashonje, okay. Tugiye gushyiramo ibirungo, abantu bari kudukurikirana. Bakubwiye ko habanzemo ikihe kirungo noneho? Abanzamo ibirungo. Ibihe? Ni ibi birungo bibiri. Tugiye gushyiramo salade. Chef Shyiramo mukuru. Salade Urumva? Salade buretse, hano hagiye gukurikiramo iki? Ngewe iyo umuntu ananiye kwigisha ndamusohora muri classe akabanza akajya kwitekerezaho. Ngeze ko nako kanya mpita bimenya. Harahita hajyamo iki? Agiye kujyamo biriya birungo. Ibihe? Okay, muri ibi ngibi harabanzamo ikihe? Muri ibi. Muri ibi ngibi. Okay, reka twungikanye, abanzemo ibihe. None se ngewe uri kumbaza? Yabikubwiye inshuro eshatu. Wabimubwiye inshuro eshatu, siko wabimubwiye? None mwibutse. Reka nkwereke, abanzemo ibitunguru. Aha. Haze gukurikiramo? Inde? Haze gukurikiramo ibihe? Ibirungo. Ibihe birungo? Pavuro. Cyangwa urashyiramo Ni ifi. ukuvuga ngo pavuro n'ibitunguru biragiramo rimwe. Aha, akora agatsinzi, urumva kuko utambutse neza Fasha aho gutya ngaho. Mikoro. Biransaba kwita nkora mu mazi kandi mpumura neza. Ubwo ibintu ari gukora ubyitegeye, ibi ngibi ari gukora babyita Uragatwika. Oya, ni itasi, ntakiri bubi. Oya. Kagiye gushyiramo ifi. Oya, subiza ifi irateka ukwayo, ino si ifi urayivanga n'inyama. Noneho zana ya mapavuro na bya bitunguru. Yego. Mba, ubu ngubu inyama zatunganye, bagiye gushyiramo Oya, ibirungo. zana biriya twakase, zana biriya Ibyo ngibyo ni ibyo byasigaye mu byo Urabona bakase. ibyo twakase twatunganye. Turi ku isahani. Ntabwo byoroshye rwose. Aha, noneho usukamo, shyiramo buretse. Meneramo byose. Urabona ko umunyeshuri gufata rwose bizafata imyaka n'imyaniko. Subiza hariya. Niyo si kubirya ari bibisi. Ese ubwo ibiryo bizaba bigera ku isahani umaze kurya nka kangahe, Mico? Ubwo ibyo bizaba bigera ku isahani umaze kurya nka kangahe? Aya manariye mbere. Ubwo kugira ngo ibirungo bishye turabibwirwa n'iki? Ni ukuvuga ngo ubibona biri kugenda bihinduka. Nibyo bisobanura. Ubwo yabinsobanuriye nkabisobanura nanjye. Nahageze nahiwe noneho. Ah, nanjye ntabwo byananira. Ubwo birungo kugira ngo bishye turabibwirwa n'iki rero? Nabyo birahindura ibara. Biramonga. Biranonga. Bigasa nkaho bicitse intege. Ubwo abadukurikiye bibasobanurire neza gucika intege igihe bataba bumva ibyo ari byo neza. Birahwekera nk'igiti iyo gikase imizi kiza amashami agasinzira. Tayari. Noneho nabyo bigiye gusinzira. Bigiye gusa nkaho bisa nkaho birwaye nka malariya. Bicika intege. Ibirungo bifasha ikirere mu nyama nka biri bintu Ibirungo ushizemo. bituma Yego. niba ari ubugari tujya turarya iki? Turarya iki? Ariko tugiye guteka ifi. Tugiye guteka ifi. Niba ibirungo ushizemo birafasha iki inyama? Inyama bituma umushara ubyimba. Ibirungo. Iyi ni isosi ugiye guteka. Ni isosi iyi ngiyi. Ugiye guteka isosi. Umuceri ukawuteka he? Ni pilawu. Umuceri bateka mu pilawu. Pilawu. Ya safuriya bakweretse ni Ay, ay, ay. Gira ikintu ubwira bari abantu bari kuguseka nkaho bari kugira. Namwe muri kwiga. Nabo baje kwiga bari ku murongo nuvaho nabo bajya. Uvuga ngo umuceri ujya mu ipilawu. Biba byafatanye n'inyama uri mu ipilawu. Yego. N'umuceri uri mu ipilawu. Yego. N'ibirungo n'ibitunguru biri mu ipilawu. Tujye tujya ku meza. Tujye dutangira kurya. Ubwo umuceri utandukaniye n'umupira isanzwe? Ni bimwe. Ni bimwe. Gute rero? Umuceri n'ipilawu biba bitandukanye. Bitandukanira he? Bitandukanira ku mavuta aba yabitandukanyije. Amavuta. Ni ukuvuga ati umuceri w'umweru n'umuceri w'ipilawu biratandukanye. Ibitunguru Yego. n'amavuta. Yego. Biba biri ukwabyo. Hanyuma izi nyama turi guteka ni imvange cyangwa izo mu nda, kuko none hari abantu ni imbavu, kuko abantu bari kwibaza inyama bashizemo ni ubuhe bwoko? Ni ubuhe bwoko bw'iziriya nyama watetse? Ashobora kubibaza se ni ikinono cyangwa se ni imbavu, nyine basobanurire ni ubuhe bwoko bw'iziriya nyama cyangwa se ni imvange muri rukingo. Ariko ntanajyaho ngo numvera. Ntabwo mu kanya umaze kurya. Uzirebye gutya ntabwo wamenya izo arizo mpaka uriyeho. Reka batubwire ntajye babaguhe wumve rwose. Ni ubuhe Ubwo bwoko? buri se wumva ko Aha ngaha ni ku itako ry'inka gutya ku ruhande. Ku ruhande. Aha, murumva ko rero Ururyamiro rw'inka. Ubwo bigaragara ko ino nka yari Ikibebya. Ikibebya. Inka yari ikibebya. Ikibebya ngo abantu batazi nk'ikinyarwanda fresh ukora bizuraza Ni amani. inka yariya ikibebya. Ikibebya ni ibyatsi byitwa ikibebya. Mbese ibyatsi bikaba inyama gute? Sobanura abanyarwanda nyine babyumve. Abantu inka yatariye ku kibebya ndiye. Ariko iyo ishobora kuba yari nk'inkoro. Inkoro. Inkoro ubwo ni N'urubavu. Ni izo nyama ni izihe? Umushefu mukuru ariwe utubwira ni izihe? Izi nyama ni izi nka. Ni izi nka. Twaziguze kuri busheri. Izi nka nyine, izi nka gusa. Ni imbavu z'inka. Imvange. Oya, ntabwo ari N'imbavu imvange. gusa, ni Imvange ziba harimo zingaro zo mu nda, uri kumva? Uri kumva nyine ziba ari imvange z'inka. Hari Ubwo igihe ntabwo birahwekera bashaka nk'uko watubwiye. kukuzanira umutima nyine ni uruvange. Ntabwo birahwekera nk'uko watubwiye. Birabura. Noneho zana za Birabura. tungurusumu. Urazibuka za tungurusumu baguhaye muri ka kaboro k'agasekuru? Umushefu. Araje, agiye kukuzanira ibindi bikoresho kugira ngo ubone ukuntu. Birashiririye. Kandi babikweretse uburyo uza kubigenzamo. Nubwo umushefu agiye, twebwe reka tubyikorere, noneho arabisanga byatunganye. Ntabwo ari buze asanga byaba umukara se. Oya. Ubwo ugiye gushyiramo Agabanyije umuriro. Ubwo ugiye gushyiramo iki rero? Ugiye Tubwire. gushyiramo, ubu ngubu ugiye gushyiramo Maggi. Ugiye gushyiramo Maggi. Izo ni Maggi cyane. Tungurusumu tugiye gushyiramo noneho. Tungurusumu. Tungurusumu turazishyiramo duhereye iruhande hande. Yego, ubwo nazo birasaba igihe kingana iki kugira ngo zifate ibara? Iminsi 3. Iminsi 3. Bo. Ubwo ibyo uri gukora kugira ngo abantu babibone, uri gukaraga kugira ngo zikwirakwire ahantu hose, cyangwa ni ukugira ngo zigere? Ngambwira nka tungurusumu ushizemo zirafasha iki rero zino mboga? Ahangaha. Zirafasha iki izo mboga kugira izo tungurusumu ushizemo? Tungurusumu zituma iyo uriye ipirawu, tungurusumu ubundi ituma umuntu ahumeka neza mu mihumekero y'umubiri. Ubu ntiwayirya utagombye kuyishyiramo hano se kugira ngo Yakwica we. Ati guhitana. Iyo umaze kujya no kwa muganga. Oya, nimba naregeye. Harya ubwo hano ubwo tubibutsa hano ko turi Ine. hano, ubwo tubibutse ko turi hehe? Waje agace ni akahe? Oya, nk'iki kiganiro kizaca cyangwa se bino bintu turi gukora. Zacaye kwa Mutoni. Kwa Mutoni iki? Mutoni Sara. Mutoni Sara Show. Vuba aha ngaha twamaze gushyiramo umunyu, duhita dushyiramo. Ntabwo ari umunyu, ni cya kintu washyizemo umunyu, ni umunyu, tungurusumu. Noneho batwegereze ibirungo. Ntabwo ari aka kanya, ntuyashyiremo, ntabwo ari aka kanya. Byashiririye. Oya, ntabwo byashiririye, baduhe ibirungo ahubwo. Ibirungo, tuguhe ibirungo. Ubu ugiye kuzana ibihe birungo noneho kugira ngo ushyiremo? Amafi. Ama Amafi. Oya, amafi se ni ibirungo? Reba ibirungo by'ipirawu, reka bitwereke. Arabizi ibirungo by'ipirawu, arabizi. Ikibiriti. Nta kibazo ko tuba tugifashe. Iki ni ikibiriti, nibyo. Ubwo ibyo tubyite? Sara. Oya, icyo ngicyo ntabwo ureba uko cyanditse. Cyane. Iki bakita beef masala. Ibyo beef. Kijya mu nyama. Beef masala. Beef, ubwo uri kumva? Ubwo ni nawe ugabanyije. Zana ikirungo vuba, gishake vuba, gishake. Cyitwa gute? Era n'iki kiriho inyama banamo iki ngiki ni mu manyama. Oya. Icyo bagutumye bakita Royco. Icyo bagutumye bakita pilau masala. Genda usoma kuri utwo dukopo twose turiho. Mu Gifaransa. Kiri mu Gifaransa. Iki ni chicken masala. Iki ni icyo mu cyayi. Awa. Yeah. Hano handitseho pilau Awa. masala. Hapana masala, pilau masala. Reba mwereka ingano uri bugire, murabona urabona ko ni ukugira ute? Abantu mutwegere murebe, murabona ko ngaha hagiyemo ikirungo cya pilau masala. Noneho Ntakimariyemo ibi biryo n'inzu birya. Shefu, ubwo dushyizemo ikirungo rero. Dushyizemo iki? Ikirungo. Ubwo shefu mukuru, ubwo tukubaza ubwo ngubwo bw'inyama, urabona ko ushyizemo ibitunguru, ibintu byose, ubwo biratwara igihe kingana iki kugira ngo ibyo birungo byose rero bize kugira ngo bize guhura? 45. Amata 45. Ubwo isosi ubwayo ku giti cyayo ubwo igatwara igihe kingana iki? Iminota 15. Ubwo hari abashyiramo iki? Amavuta. Byo gukora ikirere tutubwira. Kugira ngo Ukumva ko chef ibyo byose aba ari twongeramo bikwigishije. amavuta, kuko tugiye gushyiramo n'intuza, tugiye gushyiramo n'ipirawu. Ujya gushyiramo ipirawu cyangwa ipirawu cyangwa nibyo ni ibigiye gutekwa. Ubwo ugiye gushyiramo Pirawu. Ubwo urumva ko baba barakwigishije fresh. Ubwo ipirawu irafatwara igihe kingana iki noneho? Amasaha 3. Amasaha 3. Kuko yo biba bisaba ngo uyiminiminize. Uyiminiminize. Ubwo watubwira muri miniminiza Miriya soya sauce. So, oya, aya ni amavuta. Ubu ni ubuto mwavanye mu cyayi, soya sauce irebe. Ubwo kuminiminiza abantu batabizi, ubwo tubabwire ko ari Bitonde barabibona. Tunabibona. Watubwira soya sauce ikintu imara noneho mu zirambo nyama Ituma none. Imodoka nako ituma. Kuko urumva ibintu ngiye kutubwira boss nuze chef mukuru ibyo yaba yarakubwiye. Yego, ubwo soya sauce irafasha ikino ziriya nyama noneho. Ituma isosi y'umukara. Y'umukara. Ntabwo ituma isosi y'umukara. Urabona ko bihindutse. Aha ngaha mba ndi gushaka icyo bita gu y'umuceri y'ipilawu. Gu. Kandi hariya gu twigeze kuyisangamo. Ariya mu bintu twari turi gukata. None ubwigeze mu isosi de chef. Noneho mume umuceri, ndashaka ko nzanira umuceri. Umuceri urahari rwose. Ibiro bingahe bwo? 7. Ni 7 chef. Ni 7. Oya, turateka ibiro katurebe. Ubwo abantu batazi umuceri bazajya mwari abazakoresha uwe nk'uwo mukoresheje. Tubibutsa. Umutanzania. Umutanzania. Tubibutsa. Yego, bibutsa. Ugomba gukoresha umuceri w'umutanzania kugira ngo ipirawu ize ku buryo umuceri ushobora kuwubara. Ubwo ako ubundi ipirawu yitwa ipirawu uko byagenze gute? Uretse. Tubwira bundi mitsu ipirawu uko byagenze gute? Bamaze kuyivanga n'isosi. Itinduka ipirawu. Chef nibyo avuga nibyo? Inyi. Sinahuriye kwa Haji se. Ipirawu ngibi ipirawu ari uko bashyizemo isosi. Bashyizemo isosi. Nika tubwiye umuntu wawe. Urumva ko Ni 3 kugira ngo amabuye avemo. Amabuye avemo. Umuceri w'umutanzania ugira amabuye. Oya, nta mabuye abamo. Wo kurya wawutekeraho nta kibazo. Oya, hariya hirya bakubwiye. Ubwo ugiye gukora? Tugiye kuwushyiramo hano. Ubwo bigenda bite rero? Ugiye kuwushyiramo hano kugira ngo bigende bite? Mubwire bwo ashobora kuba yabyibagiwe. Ni ukuvuga ngo aho ngaho ugiye kuronga. None ubwo ko amazi atari kujyamo, ubwo amazi mpaka yuzure ajyemo yara hejuru. Ni ukuvuga ngo Ubwo aha ngaha tugiye gukora igihe gikorwa. Tugiye kuronga umuceri. Tugiye kuronga umuceri. Uronga inshuro zingahe? Murumva ko bagiye kuronga umuceri inshuro 13 kugira ngo umuceri ujye mwara uritwa. Umuceri ugiye guteka bawita masara. Ni masara? Ipirawu. Ipirawu. Ipirawu ni ibipirawu uko byagenze bite rero? Wahiye. Ubwo muri kubyumva neza twegereza aha ngaha bagiye kuronga umuceri bajye barebe. Kuko iyi pirawu iraza ari ipirawu. Mbo. None se ubwo amazi ubwo arajyamo gute ko mbona amazi bagize? Ntabwo byoroshye. Ibyo ni ibiro bingahe kugira ngo abantu bajye guteka bazamenye ibyo ari byo? Kuko ugeze kumbwira ngo ni 7, ni 7 koko? 25. Ni ugateka kose cyangwa no kuvanamo ibiro 7 runaka byagenewe? Tugateka iminsi 3 n'igice. Iminsi 3 n'igice. Ubwo hatabaye hiranye. Okay, ubwo ibiryo ni ibya saa sita na nimugoroba cyangwa ni saa sita biba bifite ibyabyo, ni nimugoroba bifite ibyabyo. Biterwa no kwizigama. Ubu wizigamye, ubu tuvuge ko wizigamye. Urabona icyo bita amagi. Reba hano. Urabona? Urabanza ukumva aya mazi yabo. Ubwo ushyizemo amagi zingahe? Ushyizemo amagi 3. Ibiro. Ariko nanjye nagukosora akantu. Akahe mwumubwire nawe kamukosora. Iyo bagiye kumva bagira gutya kumva bagashyira hano. Ariko nibyo ubwo ariko ku kazi baba bagize bate? Bahita bakiruka. Ibindi ukoze nibyo bakwirukana. Ariko bahita bamuherekeza ngo uzumva bahita bakwirukana gutyo ako kanya. Ubwo waronze, ubwo wasigaye izindi Bahita cyose bakwaka Noneho amasiti. uronga uduhereze. Bahita bakwaka amasiti zose. Wakoze wakoresheje. Ubu ni umunsi wa kangahe uje ku ishuri kugira ngo n'umuvandimwe Asumani akwigishije? Ninde? Uyu mugabo bita Asumani Shefu ni inshuro ya kangahe akwigishije? Uje nka hano ukaba wakwigishije nyine. Ni umushefu. Akwigisha inshuro zingahe rero Asumani nyine? Iyi ni inshuro ya kangahe akwigishije guteka? Ntayo wamuhaye se? Ntayo. Bari kwiga. Nabo rero bari ku murongo, nabo bahita baza bakurikireho. Ko se uko nta mataburiya mwambaye, ibintu bigaragaza yuko muri abashefu, ubwo abantu bamenya gute ko muri abashefu? Turi ibigo byigenga. Mukorera mu rugo, ubwo mwikorera mu rugo nibyo ibyo avuze, nibyo avuze shefu. Ahangaha ni ukuvuga ngo keretse iyo ari kwigisha umuntu, ariko amataburiya n'ubundi arahari. Murayambara mugiye kurya. Akoze cyane. Uronze neza. Mwabyumvishe? Urabikoze, ubwo butarona wabyimagina ukabikora fresh. Shefu. Umureti urimo umuceri cyangwa umuceri urimo umuceri. Nayo ukabona ko naka byibukiye pe. Njye nari nzi ko ari umuceri urimo amata. Oya. Ubwo aho watubwira aho wahereye ubu, niba ubyibuka wahereye kuki tugitangira, kuko hari abantu bari kukireba bagenda. Tuzana ibirungo. Yego. Ubwo ngubwo ku birungo wabanje ikihe kirungo? Wenda tuvuge nk'iki cyagiyemo ubwa kangahe mu nyama? Igitunguru. Hakurikiramo ubu hakurikiramo ubwo havuyemo Ndashaka yuko aho bigeza bijyamo umuceri bisobanurira abantu ku buryo n'umuntu ushobora kubyumva kumva. Ay, ay, Sobanurira abantu uburyo ibi byose byatangiye, kumva n'uburyo aho bigeza, ku buryo n'umuntu udukurikirana ashobora kuvuga ati umunyeshuri bamwigishije neza yafasha. Utangire uko twacanye gaze bwa mbere, twabanjeho iki, dukurikizaho iki, dukora iki, dukora iki. Bisobanurire abantu bari kureba hano kugira ngo bumve yuko ufata cyangwa udafata. Kuko batuye kuri uwo munyeshuri wa mbere, kandi ari nawe munyeshuri ufata vuba, biba byiza wa mbere mu gihe abandi kugira ngo batubwire uko bimeze. Bagiye gusobanurira abanyarwanda. Mbere na mbere utetse kuki? Kuri gaze. Hariho iki? Inyama. Inyama. Kugira ngo zitwe kuza ngo nyine ibi byose bize kujyamo wabanje iki? Nyine twafashe amavuta. Yego. Twashyira mu isafuriya. Yego. Tumaze gufata isafuriya tujya dushyiramo amavuta. Yego. Tumaze gushyiramo amavuta, nta karoti twashyizemo. Nta karoti Karoti zo yagiyemo. ntabwo zigeze zijyamo pe. Karoti ntabwo zagiyemo. Zari kujyamo? N'intoryi ntabwo zagiyemo. Byari bikwiye se ko zijyamo? Byari bikwiye ko zari kujyamo? Ikindi kintu kitagiyemo, amagi ntabwo yigeze ajyamo, urumva? Ntabwo twigeze twashyizemo akuntu gake, nuko byagiye bijyamo. Ubwo ni ibiki washyizemo rero? Umunyeshuri yabagora, umunyeshuri yatumwiruka. Kandi biye. Ugiye guteka indyo bita ngo iki? Biraho twabanje amavuta, nta karoti zagiyemo. Yego. Nta n'intoryi zigeze zijyamo. Yego. N'imboga rwatsi ntabwo zagiyemo. Yego. Ntabwo twashyizemo akuntu gake. Hajyemo iki rero? Amavuta byose. Hajya akurikira. Babanje turacamutsa. Akurikira. Mwacamujije iki? Kugira ngo inkono. Nyine hahita hakurikira amavuta yagezemo. Tujya dushyiramo inyama. Hanyuma Inyama zifashe irangi, hajyamo dushyiramo habanje inyama. Dushyiramo pavuro. Dushyiramo ibitunguru. Dushyiramo kunyu gake. Hagiyemo. Hahita Nta ntoryi zirimo? Dushyiramo inyama. Oya. Reka ngusobanurire ubimenye. Siriya. Twabanje Ni ikirungo. Inyama. Uretse twabanje dutogosa inyama, tumaze gutogosa inyama Nabivuze. tuzikuramo. Ibyo kabyo nabivuze rwose. Tukaranga inyama. Waba udenganije nabivuze. Ukaranga inyama. Iyi nayo twazise Dufata tuzikaranga. amavuta, dukaranga inyama, zifata irangi. Zimaze gufata irangi, dushyiramo igitunguru na pavuro. Bimaze gushya, dushyiramo tungurusumu. Buriya naburetse gato ngo nkunganire. Noneho subira inyuma, urumva ko ibi nabivuze, ihita ubikosora. Ushonje aka kanya sinakujabuye. Ukumukosora, avuze ko habanje iki, yakurikiye Byose yiki ibyo bintu. Twabishyizemo icyo tugiye uko tugiye kurya nawe yahiye. Ipirawu yahiye, kandi mbona batarashyiramo umuceri. Turi ugiye kujyamo. Nujya murabuhiye. Nujya urabuhiye, umuceri urabuhiye. Umuceri. Urabuhiye, uraba witwa Umuceri. Uraba witwa umuceri nyine. Hari ikintu nyinjo nyine indyo ujya guteka bayita Umuceri. umuceri. Irya zina ryayo bwite, irya zina ryayo bwite nyine indyo mujya guteka. Umuceri. Ko shefu yabikubwiye, si ubyibuka se? Shefu yabikubwiye, yego. Mugiye gufata uriya muceri muwushyiremo hari Ibirungo twashyizemo. Umuceri. Ibirungo bitandukanye, kuko umuceri kugira ngo uryohe. Buriya akoze iki? Ashyizemo umuceri. Ashize umuceri mu ki? Umuceri. Nyine umuceri awushyize mu ki? Umuceri. Umuceri yawushyize mu muceri. Ibyari birimo byari umuceri. Abikuye mu isafuriya. Bigiye hehe? Umuceri. Ubwo bigiye kwitwa ngo iki? Ipirawu. Aha. Buriya warya cyangwa urategereza, wategereza bigashya? Mbwira. Nka anjaburiye da. Kuriya se nta kintu byagutwara se uramutse ubiriye bitarashya fresh? Wenda bitarashya. N'ibishya ubwo biraba byitwa Umuceri. umuceri. Sawa. Umaze igihe kingana iki wiga wowe? Uza ahantu umaze igihe kingana iki? Ntabwo njya mu ishuri. Ntabwo ujya mu ishuri, uri gukora nababyita. Waje gukora iki hano? Ukwiye ukuntu bateka. Indyo rero muri guteka uno munsi bayita ngo iki? Niko byitwa, niko bakubwiye. Bashyize kamaze gushyiramo umuceri. Iyi bayita ipilawu. Ipirawu. Ipirawu rero, ipirawu uko byagenze gute? Bashyizemo umuceri. Nibyo, niko bamubwiye. Yitwa ipilawu ari uko washyizemo umuceri. Kuko uyu nguyu uko nashyiramo umuceri muri iyi sosi. Ni birahita biba Ipirawu. Aha. Ubwo umaze igihe kingana iki? Nagize ngo cyari iki bari kugera. Oya, ahubwo bongereza umuceri araburana. Ntabwo abura, ntabwo bikunda. Kwibika amacapati. Amafi yasinze kuyateka. Ni bucapati. Ni ukuvuga ngo iyo ushyizeho gutya agafarini, bigufasha ko itaza kuza kugira ikabishwanyagurika mu mavuta. Ikagucika. Ntacyo bifite, ikintu bifasha nyine, ubwo birumvikana. Ikagucika. Ikajya ikagenda. Bayishe. Ubwo gutyo baba bakoze ibiki iyo babaza ngo Abaye baza amara. Amara kandi araribwa yifise. Atubwiye ko ibirakoze ngo ari ukugira ngo bifashe ikirere mu cyo tubwire, kuko birumvikana ko umaze igihe kinini hano. Kugira ngo amavuta ajye kuyifata. Afate kugira ngo bitaza kugira gute? Yica. Mu gihe adahari ntabwo waba ubikora kugira ngo bize kugira ngo umufashe nawe. Ugeze gutya. Ushyiramo amagi. Ubwo yatubwiye ko ibyo ari gukora ari ukugira ngo bigende bite? Oya, subizamo, subizamo. Oya. Icyo ngicyo mbese icyo kijyanye, subizamo, subizamo. Ufata duke gutya, duke. Oya, aho yihoreye. Ubwo ushaka bingana iki kugira ngo wumve ko bihagije kugira ngo urekere? Ubwo no gushyiramo mpaka ibaye umweru ahantu hose? Oya, ntabwo ari ngombwa. Ni ukugira ngo Ntabwo ari ngombwa. Aka gafarini nshyizeho ni ukugira ngo itaza gushwanyagurika igeze mu mavuta. Ntabwo washyiraho ifu isanzwe se cyangwa ifu y'igikoma, ko ni mpaka ivarini? Gushyira ifu. Shyira ifu. Ifu isanzwe wayishyiraho nta kibazo. N'igikoma nta kibazo. Kuki mwahisemo rero ifarini? Kugira ngo Buretse, buretse, buretse. ijyamo amavuta. Bikagira Kugira ngo ngo udashwanyukira mu mavuta. Ibyo bintu ntabwo byabikora nk'ifu iyo twavuze hejuru. Iriya ushyizeho ifu y'imyumbati, ushobora kuyishyira mu mavuta ugasanga byahindutse ubugari. Bikahinduka ubugari. Mwese byaba ari byo byiza kugira ngo tunarira rimwe byose kimwe n'agafi n'ubugari. Ntabwo wumva atari byo byaba ari sawa bibiretse bihindutse n'ubugari. Ubwo uruhande rumwe ubwo ugera umenya gute ko rwahiye? Uruhande rumwe nk'uko shefu yabikwigishije. Umenya gute ko rwatunganye kugira ngo uhindure? Shefu nambwira ngo nkureho mpita nkura. Ntabwo wabimenya. Njye nabimenya. Wabimenya. Ubwo uratwara igihe kingana iki ku ifi kugira ngo itungane? Shefu niwe wambwiye. Mwibutse. Ni ukuvuga ngo ifi uba uri kuyibona mu mavuta ko yatunganye, iyo irimo irashya ni ukuvuga ngo ni nk'ifiriti. Ni nk'ifiriti. Turimo turayikawusha. Nk'ifiriti. Ibyo avuze nibyo? Ntabwo mbizi. Ntabwo umenye ubu ngubu ubu ari wowe wagombye kuhita wayihinduye. Aha ngaha tuyihindure. Ubu ngubu no se nk'ubu ngubu uyishizemo utayisize ifu ya farini mwatubwiraga? Yahita imanyuka. Yahita imanyuka. Ntabwo Irabona nawe utayisize ikagucika. Ubu se ntabwo wafata ifi ngo uyishyiremo gutya hanyuma ngo ifarini ubisangishe mu rusi, ntabwo byakunda. Wagize iki? Ushyizemo ifi utayisize iyo farini wavugaga, hanyuma ugafata ya farini ukayisiga mu mavuta, byakunda? Uri kuvuga amagambo menshi. Ndi kuvuga uramutse ufashe ifi utayisize ino farini, ukayifata iyo fi gutya nyine imeze, ifarini ukayisigira ifi iri mu mavuta, byakunda? Ntabwo byasaba gushyiramo ifarini gusa. Ubwo ifi ikaza isanga ifarini mu yagize mavuta. Ubwo murateka amafi angahe rero? 6. Ubwo nayo kurya cyangwa nayo kugira ngo mujyane nayo murayicuruza? Aya ni ukugira ngo abantu badukurikiranye nabo babe baza bafateho. Baze bafateho. Watumira nk'abantu bangahe? Nk'abantu nka batatu uzi? Abakoze subscribe. Hehe? Baginiye kuri Mutoni. Mutoni, ni Mutoni Sara. Mutoni Sara Show. Watumira nk'abantu nka bangahe batatu uzi rero? Bakora iki? Bakoze subscribe kugira ngo baze musangire amafi. Vuga batatu ukunda kandi uzi, so tuvuga ko Batayakoreye. Kandi babikweretse gusa, baramutse bakubwira ati dore twakoze subscribe kwa Musa. Baza bakaryaho, umuntu yabaha nk'umutwe. Umutwe se? Umutwe wakuramo iki? Umutwe wakuramo iki kuko? Umutwe niwo uvamo ubwenge. Uba mu bwenge. Siyo mpamvu ifise igira ubwenge bwinshi, ikagenda ikagwa mu ndobani bakayifata. Kuki se wowe utanze umutwe kandi uzi ko ufite akamaro? Inde? Wowe kuki waba utanze uwo mutwe? Nta mutwe wanjye natanga. Watanga ahagana he rero? Inde? Wowe watanga ahagana he? Igice cy'umubiri cyanjye natanga. Ntacyo watanga koko? Ndi kuvuga ifi. No se ubwo nushaka umugore, ntabwo uzamutekera? Umugore ntamutekera. Kumutekera ifi nyine uraze kubyiga ashobora. Yaje kubyiga kugira ngo azabashe gutekera umugore we. Oya, hari igihe nyine bwira no okay sawa, none bwira abantu b'abagabo bazi guteka bafite abakozi, ariko umugore yarwara ntibabagira ikintu babamarira kandi babizi. Bajye babakubita. Bakubita abandi. Bajye babakubita. So ni mutse ufite chérie? Inde? Wowe. Ndamufite. Musuhuze. Inde? Musuhuze kuri kamera, ari kukumva buriya. Inde? Chérie wawe. Aba mu Gitega. Bamwita mu Gitega, bamwita? Yabaye indaya ko. Byaragoranye, niwe watumye uri kuza kwiga guteka? Wenda yo mu Gitega. Yarahindutse. Niwe watumye uza kwiga kumenya guteka? Ikintu kimbabaza, ntabwo kirara mu rugo. Ntakakira mu rugo. Ese amafaranga ararahe? Yo kuzashaka undi. Ushaka gushaka undi mugore mico muzungu ngo kubangamiye iki? Yabaye indaya. Ntabwo wabimuvanamo se? Rega hari igihe umuntu ahinduka indaya bitewe no mu rugo cyangwa se akabariro katazi None kugatikuza. akagenda akazana amafaranga n'abantu, ubundi tugiye gupfa. Byaba ari bya bindi bavuga ngo abagabo ngo ntabwo uzi kubinoza neza, wenda akabariro ntabwo ari terebye, akajya gushaka abandi. Yego, kabariro nta kibazo mfite. Nta kibazo ufite? Ku kabariro? Yego. Papi. Byaba ari ingeso ko yaragiye kuba indaya se? Inde? Byaba ari ingeso ko yaragiye kuba indaya? Chérie wanjye amafaranga se. Nose hari ikintu umushinja nyine? Yarahindutse. Akaba yaratumye uza kumenya guteka, uje kwiga guteka? Papi ambwira ngo mbatumire. Ni ikihe kigo cyagutumira ukavuga ati ahangaha ngewe baramutse bambwiye njye guteka najyayo? Ikigo cy'amashuri. Ikihe? Ikihe? Ikigo cyose cyigamo abakobwa gusa. Abakobwa gusa? Wowe ujya gutekayo kubera iki? Uhisemo ikigo cy'abakobwa gusa kubera iki? Ari ikigo cy'abakobwa gusa? Ukumva umuhumuro w'ipirawu ukuntu uri gukubita. Ahubwo turye ibyahiye. Buriya byahiye. Uburyo tuba twayipfundikiye gutya, kuko umuceri wacu ntabwo tuwushyiramo amazi amwe gusa, ntabwo twongeramo. Uri kureba iki? Ubwo kano kantu bashizeho nagafashe icy'umuceri wenda ibirimo ndani, yego. Buriya rero birasaba ko shefu abisobanurira pe. Ni ukuvuga ngo ni ukugira ngo umuceri wacu uhishwe n'umwuka. N'umwuka. Egerayo bitagutwika. Birashyushye. Buriya kugira ngo bishishwe n'umwuka ni ukugira ngo bize gutungana, bigende bite? Umwuka. Umwuka ari wo wa muceri bita, hari izina mwambwiye nyigira hano. Umutanzaniya. Ni umutanzaniya mwatetse, ariko iyi ni indyo bwite, izina ryayo mwavuze bayita? Umuceri. Nibyo? Wamubwiye ko Ipilaho. arabeshye? Pilawu, pilawu. Avugisha ukuri? Eh, Arabeshye, ni umuceri. Avuze ko ari iki? Umuceri. Nibyo? Ipilaho. Avuze urumva ko ibyo avuze ari ibyo? No. Uvuze? Umuceri. Ni umuceri, ubwo bawita? Umutanzaniya. Ni umutanzaniya, ubwo indyo bwite bayita? Umuceri. Sawa sawa, najya ifite isosi cyangwa ni yayindi tuzi nko mu yandi maresitora ugenda ugasanga wa muceri urimo inyama bawuzanye gutyo, cyangwa iwanyu utandukaniye n'uwo wundi? Uriya ni umuceri wumutse utetsemo imbavu z'inka. Harimo n'inyama. Harimo Z'inka. n'inyama. Harimo n'inyama. Hahandi. Harimo n'inyama noneho. Izo ngizo avuze ko harimo ubuhe bwoko bw'inyama? Inyama. Ubuhe bwoko? Ubwoko bw'inyama n'inka. Inyama ni ubuhe bwoko? Bw'inyama. Imbavu. Igihe gice? Bw'inyama. Izihe? Rwagashya rw'inka. Nibyo? Oya, nakubwiye imbavu z'inka. Imbavu, imbavu. Urubavu ruba rwegeranye n'urwagashya. Hano gutya. Aba ari mu mutima. Ibyo avuze ni Eh, mwabibwo bitwaye, ubwo ni ukuvuga ati izi filet ziraza kumara iki? Izi fi Kuzirya. ni izo Izishya tuza turazirya. kuza kurisha uno muceri Umuceri. ku ruhande, kuko urabizi ko abantu barya bitandukanye, utegura indyo zitandukanye ku meza. Natwe twateguye ibi ngibi, dufite n'ibindi turi buze kuza, Abanyarwanda bari buze kubireba ukuntu biraba bimeze neza. Bo twagiye turya ibiryo byinshi cyane kandi twumva biraryoshye ahantu henshi cyane birenze. Ubu ngubu ndagira ngo mubwire Abanyarwanda ni ibihe bintu nyine, cyangwa se ni iyi ndyo itandukanye n'izo zindi, kuko buri muntu agira umwihariko we. Ni ukuvuga ngo uyu muceri Umwihariko wacu. Uyu muceri uburyo uba utetsemo, buriya abatetsi bavuga ko umuhanga wo guteka aba afite uburyo atekamo. Buriya uburyo ushobora gutekamo umuceri ntabwo ariko njyewe nshobora gutekamo umuceri oya, have se, have utayangiza. Dore utabara ari kuyikata kwa kuno kasi ya yindi Oya. ya mbere. Namaze kuyikata, ahubwo yishyireho ifu kwa kundi. Yambwiye yuko ngo n'ubugari busanzwe bwabikora, apana ngo iyi Oya. fu y'ifarini. Umuntu akoresha ifarini. Ifarini. Ubwo nibwo bwoko bwenda bwo kuyimarina kugira ngo idashwanyuka. Ni ukuyimarina. Nibyo bya bindi uko bavugaga, wumvishe nibyo avuze ko ari kwa kundi bayimarina, ni ukuyimba kugira to Ariko marina nyine. Aha. Ubwo inyama zahiye fresh. Uri kubyumva? Urumva? Biratwara iminota 3. Kuburiya aha, ubwo indyo tuyite ubwo barya ngo n'umuceri. Chef, watubwiye ko indyo barya bayita? Bayita ipilawu. Ipilawu. Ubwo se N'ubu se? Harya ubwo nawe ni wowe uri bukurikire cyangwa wowe uri umwe mu bantu bafasha kugira ngo bino bintu bigere ku musozo? Njyewe ndi umuyede. Uri umuyede, niyo mpamvu we urusobanuro ngo uyu nguyu yagusimbuye. Oya. Warabimenye? Ntabwo ndi umuyede. Ndi umutekinisiye. Niba warabimenye se basi wenda tuvuge. Ubundi habaho. Yego. Urumva? Yego. Habaho Igikwa. Abari kubaka inzu. Batubwire b'abantu bubaka babita? Habaho umuyede. Yego. Hakabaho umutekinisiye. Yego. Ariwo mufundi. Yego. Hakabaho. Wa wundi uza agahagarara gutya ngo ubakariye neza sha. Uwo bamwita? Sha, waberetse iriya kiko. Reba inyuma yawe. Aha, urabona ko yafu mwavugaga mwashyizeho yagize akamaro, sibyo? Inde? Ifi, ibi bya bintu wambwiraga, impamvu ifi ijyamo hariya ntigire ntisaye, babyita Ifi. Babyita ifi, bya bintu basigagaho by'umweru by'ifu kugira ngo ifi nijya mu mavuta ntisaye, babyita? Inde? Wowe, ibyo wambwiye babyita ngo iki? Ifi. Ifi. Bagashyiramo ifu. Yego. Twanze kwirinda gushyiramo ifu y'imyumbati kugira ngo ifarini niyo ituma idasandara. Ikindi ndagira ngo menyeshe abantu badukurikiranye, dufite kampani yo guteka muri Wami Group. Muri Wami Group harimo kampani ijyanye no guteka. Muri Wami Group? Eh. Ibarizwa he kwandi? Ni ya Mitsu, ni kampani. Ukeneye ko tuza tukugutekera, turazana na Mitsutsu tukaba twagutekera neza cyane. Nanone. Ushobora kuba ufite ubukwe, ushobora kuba ufite anniversaire, ushobora kuba ufite abashyitsi, tukaza tukagutekera. Urabona ko ni umutetsi mwiza cyane, aranafata. Ego, tukaza, waba ushaka no kuko tunakwigisha, tuba twazi iwawe tukakwigisha. Ku buryo mwajya kumwigishiriza iwe birashoboka, hagize nk'umuntu bahamagara ngo muzi wanjye. Shefu singunye. Yewe, Wami Group se ni abamo guteka? Ni kampani Abamenyereza zitandukanye. Ni kampani irimo ibijyanye na filimi, irimo yego filimi, irimo ibintu bijyanye n'abahanzi, kuririmba, studio, byose. Nigeze kumva ngo ukeneye hari n'ibyuma amamodoka. ngo n'ibyuma byo kuba wakodesha kugira ngo ugire ibintu shootinga nabyo ngo n'ubishoboye. Harimo gukodesha ibikoresho, ushaka gukora filimi, ushaka gukora indirimbo, ushaka gukora amavideo, byose, amafoto. Adufitemo abantu baza kubikurikirana. Ubwo rero birumvikana ko ibyo byose nimba bihari, ubwo hari umuntu wese uvuga ati aho hantu ni sawa, ubwo si ubwo yahamenyeshwa n'iki, cyangwa se ubwo yahamagara gute kugira ngo amenye ngo wenda hanamenye n'amakuru yabaze? Nta nimero mufite se mwashya, cyangwa muraza kwishyira hasi nimero kugira ngo baze guhamagara muri Wami Group, kuko urumva harimo ibintu kandi byiza bikwiriye Abanyarwanda kuba bageraho? Wahamagara kuri 078520. Ni nimero se, ni nimero cyangwa ni code? Ni nimero. 0 78. 520. 6 6. Gisubiremo neza. 078. 5. 20. 6. 3 3 2. Iyo wowe uhamagaye? Uhamagaye kuri Wami. Wami Group. Wami Group. Ibarizwa muri? Mitsutsu Hugo Comedy ibarizwa muri Wami Group. Hari n'abo babamo ba Mugande, babamo ba bandi baca barenga bose nabo barimo. Okay. Babona. N'abafoneke bose. Ubwo Harimo birumvikana. n'abantu bakubaka. Babona bo kubaka. Harimo n'abantu bakubaka. Ba engineer? Ba Ruben. Ruben. Bashushanya amaplan, inyubako z'ama étage. Ari ama étage menshi muri Kigali yagiye ashushanya kuri plan. Gushushanya, uramuhamagara akaba yagushushanyiriza plan y'inyubako Iriya ushaka. nimero wahamagara n'abo bantu bose bigakunda. Bigatungana. Baramwitaba. Kuba yaguhagararira ku nyubako Aho ni yawe kuri akayubaka. Urumva ko ibintu byatangiye kuba neza. Ibyo ngibyo twabyita kuri gukora iki ubwo? Kuvangavanga. Ubwo ni ukuvangavanga. Twavuze ko ibirungo biri bujya mu ki? Mu ifu. Mu ifu. Ifi ikajya? Mu ifu. Ifi ikajya mu ifu. Nibyo ibyo avuze, nibyo ari kuvuga. Oya, dore bagira gutya, reba. Reba, mureba. Wabibonye? Ntabikoze. Abikoze. Noneho Iki ni ikihe kirungo? Iyi ni soya sauce. Soya sauce, ni soya sauce. Soya sauce yafashe iki biriya birungo? Noneho tubwire. Guhinduka. Birahinduka gute? Kumvikana. Bikumvikana no mu ugira kugira ngo soya sauce igire ijyemo fresh, kora nka ka kundi bikoraga fresh. Ubwo ibyo ngibyo ni ukugira ngo soya sauce ikore iki? Kwivuyanga. Ivuyanga basi. Ubwo kugira ngo bitungane neza, umuntu abimenyeshwa n'iki? Aha. None? Tujya gushyiramo icyo bita salt. Salt, salt, ubwo abatabizi ni? Salt. Salt. Umunyu. Ah, voilà. Tujya gushyiramo akunyu gake. Ibi birungo birajya he? Ibi birungo birajya mu ifi. Birajya mu ifi, birajyamo ndani cyangwa ifi bijya hejuru? Birabijya hejuru. Kuriya bikoze, ubwo bisobanuye ko bigiye kujya mu ifi. Abibonye? Nabibonye. Muri za fi zose watubwiye, buri fi yose iragenda ikora gutya? Zana ya yindi y'ingore, ingore. Yayindi y'ingore. Ni mama. Uretse. Mama wawe. Bireke, oya, ntuyikanda utayigira. Okay. Ni umushefu. Ni umushefu. Ubu gutya byo twabyita gute? Kuko muri mwambwiye ko ari ipirawu. Ubu gutya ifi yo kuno ukabona ko ifite utuntu tw'uduspécial tw'utumanyero ukwayo, twabyita ko ari Yacu. Iyi ni spécial y'ifi, y'ibitunguru n'iki? Ifi. Harimo ibihe bitunguru, harimo ibihe bikoresho? Ipanu yacu ari ntoya, tuzabasha kujya twiyeranja. Ehe. Ubu gutya tayari kabisa, ubu byatunganye. Urabona ko rwose ifi isa neza cyane. Abashefu babiri hano bafatanyamo rwose, ibintu biragenda biba uburyohe. Uburyo. Biba uburyohe. Hano turaza gushyiramo akunyu gake. Gakeya. Ibyo, shefu. Oya, ni ukuvuga ngo iriya Maggi, iyi Maggi ni umunyu, soya sauce ni umunyu. Amakanya kandi yanyigisha. Ubwo urumva ko we ibyo ari bukore Nibyo bizima. Oya, nawe ugomba kureberaho, sibyo? Ubwo biramara igihe kimwe kibiriho hano kugira ngo bitungane? Isaha imwe n'igice. Isaha imwe n'igice ugiye gutungana. Gutunga ni iminota ingahe? Iyi ni ya fi iri bujya mu muceri se, cyangwa iyi niyo y'urukwayo? Ndagira ngo nsobanurire. Iyi fi rero Yego. tugiye gushyiramo indi, iyi tugiye kuyinura. Kuyinura, nibyo? Nibyo. Ni ukuyinura. Ni ukuyinura. Ni ukuyinura. Urabona ko ubu ngubu turayaruye. Biri spécialité. Kabisa, biragaragara fresh. Ndetse bifite wuzu. Iranaryoshye. Urumva? Yego. Ibi ni ibirungo byayo. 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 Ubwo ni ifi zingahe muri bukore gutya? 6. Nibyo? Oya, ni enye. Wumva ko ari enye. Izindi arazikase. Izindi ebyiri rwose nzaguma murazigira. Ubu gutya twabyita ko ari ariko ibi biryo ni Agaki, ni agaki kabuzemo, ni agaki kabuzemo. Ubu gutya ubwo bisa bukameze fresh, umujya gufata indi fi nayo mugeze nk'uku nguku. Ehe. Yego. Ariko biba bisaba ngo iyi yigire nko hirya kugira ngo izindi Zibone aho zijya. zibone ahantu Zijya. zijya. Mubaza ngo nibyo cyangwa se? Nibyo. Urumva ari très bien. Ntabwo biba byemewe gukoma intoki. Izi nazo murazishyira hejuru y'inzu y'ipirawu? Zose nkarabe, zose nkarabe. Mbodu. Ahangaha tugiye kwinika iya Kwinika. kabiri. Iyi ni iya kabiri. Biba bisa nkaho turi kuzibatiza reka. Izi fi se ni isosi iburishwe ya wa muceri wambwiraga w'ipirawu, cyangwa izo z'urukwayo? Ukuva wa muceri w'ipirawu twamaze kuwushyira ku ruhande. Wo uri ku ruhande. Wowe wamaze gushya. Abantu bari buze kureba uko bimeze. Ntabwo wasimbuza kwa kundi yabikoraga kugira ngo ko abaspécialiste Babikora rwose. Yego. Noneho ubwo Ngaho ngwino ukate gutya. Uragiye. Ujya kureba hariya. Byatunganye, buriya hariya washiramo ifi byatunganye. Oya. Wabimennye? Oya. Ahasimbije umuhungu. Wakubonye njye. Ubwo gutyo umurakata ibirungo bigiye kujya he rero? Mu ifi. Mu ifi. Ibirungo bigiye kujya Mu ifi. Ifi ijye he? Mu ifi. Ifi ijye mu ifi, ibirungo bijye he? Mu ifi. Mu ifi. Ari ibirungo n'ifi, ibwo byose birajya he? Mu ifi. Oya, ntabwo ari uko nguko. Uretse nkwereke ukuntu bakata. Iyo ugiye gutunganya, uri kumva, urabanza ugakata, uri kubibona uku, wayibonye? Ni n'akazi ko wasigaje. Uku, wayibonye? Ukagira uku, wayibonye? Kasigaza agakore nako ngako kugira ngo uteke ko yabikoze fresh, kuko kwigisha biba byiza. Gira kwa kuna yanyarushaga gutyo, uri gufata neza ukuntu ari gukakatara. Wabikoze kiriya ko gisigara kinini, ubwo biragenda bite? Bagikata, buri muntu afite uburyo akoremo ibyiwe. I? Ko hari igihe ubwo ibirungo bigiye kujyayo rero. Muri iyi fi, mu ifi ya kabiri. Irangiriye. Ibi birungo bigiye kujya Mu ifi ya kabiri. Ubwo ifi irajya he? Mu birungo. Ubwo byose mu ifi n'ibirungo bijye he? Bijya mu birungo nyine. Ufatira kino kiyiko. Turetse kwiraribwa, ifi wayimara? Oya. Ifi ntabwo wayimara, wayimara. Ibi hano ubundi hagiye kujya hindi hano. Ubwo hariya hagira abantu baguhamagara bashaka kuguha akazi, ubwo wenda tuvuge amafaranga make utajya munsi kugira ngo bamenye ikintu bazaguhamagara. Abari menshi, abari menshi. Wenda nka kampani runaka iraguhamagaye, wenda tuvuge wenda nka Mitsutsu Group iraguhamagaye ngo ngwino utekere abantu, ngo wayica nkangahe? Bakumvikana. Mwakumvikana, ariko utajya munsi ni ukuvuga amafaranga utajya munsi yo kugira ngo utekere abantu nyine nk'aka kantu wakoze nk'iyi spécial y'ifi nk'uko wabimbwiye, nawe ko kiteguye fresh. Bantegera gusa. Ni amafaranga baguha wagutegera gusa. Ni ukuntegera. Ubwo hano bakubwiye ngo uhagume gusa nta kibazo, tuba batagutegera bakagutunga gusa ukajya ubikora nabwo nta kibazo. Nabyemera. Ubwo isaha yo kurya kugera ahubwo si wari buroti igeze kuko urabona ko ufite inzara kabisa, sibyo? Kugira ngo bidapfa ubusa. Bidapfa ubusa nabyo. Tugere ku ruhande kugira ngo twinurire n'indi fi. Tugiye kwinurira n'indi fi. Ubu tugiye gufata iyi y'ikigabo. Iyo y'ikigabo, mbega mwafashe famille, mwahereye ku mwana mugeze kuri mama, ubu ngubu Ntabwo wajyana ifi imwe Yego. ngo izindi zisigare. Zagira ikibazo. Kandi zibanga. Ni nanone. Ngaho yizane. Amaze nkarabe. Banza ukarabe, urumva ko ka kantu k'isuku urakubahiriza cyane. Ubundi iyo ukora ibintu byose ugomba gushyiramo isuku. Isuku kabisa, isuku ni iki? Ugomba kuturanga. Isuku ni iki? Isuku ni isuku. Ni ingenzi. Ubwo ugiye gufata ifu uyishyire he? Ifu ugiye kuyifata uyishyire ahagana he? Zana imwe, zana imwe, oya, zana imwe. Ubwo iyi ngiyi yacitse umurizo. Iyihe? Ubu ngubu. Ah, oh, ciya mico. Oya. Ubwo wahuye na accident. Ambo. Ubwo iyi ngiyi nayo igiye kumera nk'iyo mwavanyeho mbere. Nyiri iriya si wayibonye? Iriya nayibonye. Hanyuma se nayo nayo biravangwa n'umuceri kwa kundi cyangwa bijya birajya ku ruhande? Zana n'undi murizo. Mbwira. Ubwo iyi fi nayo murabishyira mu muceri nk'uko mwabikoze bwa mbere cyangwa byo birajya ukwabyo? Biri ni ukwabyo. Ibyo biri ukwabyo. Decoration. Ubwo iyi fi irarishwa wa muceri. Ubundi imirizo yayo yose yariya mafi uyirye. Urayimuhaye. Urumva ko umushefu wakwitayeho neza cyane, wawe ugira ikintu umubwira. Niyo mpamvu nanjye dukorana. Murakorana. Akwitaho imirizo. Kuko kare wavuze yuko reka Iyo umutwe ku ifi, umutwe utuma ugira ubwenge. Urumva ko ariyo mpamvu ataguha umutwe kugira ngo ugire ubwenge. Urumva ukuntu avuze, yego, urumva ukuntu avuze ngo ntabwo yaguha umutwe, uriya umutwe ngo ugire ubwenge. Impamvu ari kugumiriza ubwo yaba ari iyihe? Kugira ngo ntagire ubwenge ubwo. Ubwo nta kintu wamubwira kugira ngo dukomeze? Namubwira ngo arakabe nkanjye. Oya, ntabwo yaba nkawe kandi abukurusha, kandi impamvu ari kugumiriza kugira ngo ukomeze ube wenda nka Sabizeze, niko twabyita. Umutinda arota icyo akunda. Niho mugeneye. Oya, ni ukuvuga ngo we impamvu aguhimiriza ni ukugira ngo utagira ubwenge, impamvu yanze kuguha umutwe ni ukugira ngo utagira ubwenge. Hari igihe yaba ari umushefu wanjye adashaka ko ntera imbere. Ibyo avuze nibyo. Arabeshya. Numvise ko umubeshye. Kandi guca umimirizo. Subiza. Umimirizo. Ni ukugira ngo nkubonge. Urumva ko ari kukubonje. Icano ni iya mbere pe. Bayita bibutse igihe baba babyibagiwe, Mutoni, harya ngo? Cano zose nagiyeho, iyi niyo cano. Iyi niyo cano. Iyi Ni ikihe kintu cyagutangaje kuri iyi cano, Mitsu? Wabonye ifi. Batetse ifi. Ese wayitetse gutyo ugasanga bagiye kuzimugemurira ahandi hantu ngo wabigenza gute? Ni nk'abandi bantu wenda babahaye ikiraka utari buyiryeho. Baba barwaye. Baba barwaye. Ay, ay. Kuriya akoze buriya ngo arayinuye, harya yayinuye. Barayinuye. Buriya arayinuye. Wagize umuntu ugusura mu rugo wamutekera nka kariya kantu? Yaba yabihingiye. Nk'umuvandimwe cyangwa se nk'uwo ari we wese yakuvuze ati kajya gusura Mitsutsu. Byatunganye. Turi kumwe n'umutetsi bamwita Mitsutsu. Ifi yatetse mwayibonye yatetse, ipirawu ya mbere bayita, bibutse? Pilawu. Ipirawu irimo iki? Ifi. Irimo ifi, ntabwo ari inyama. Harimo n'inyama. Ari inyama twasanze ari ngo nega nayo ziriya nyama Ibiro 4. Ni ibiro 4 by'inyama, umuceri ibiro 4. Ubwo mwakoresheje ubuto bungana gute? Ibiro 4. Nabyo byose ni ibiro 4. Ubwo urumva turi kujejeta amavuta, ubwo ntabwo mubibuze kurwara. Ntabwo twarwara. Ubwo byose chef arabizi. Byose ni wowe ubigena. Ubwo urumva ko ibintu byose mwakoze n'umuto Chef, ni gushaka byinshi cyane. amazi yo kunywa. Muragira ngo ahana amazi yo kunywa. Amazi narebe hariya. Urumva ko bakurangiye amazi ahantu aratetse amazi ukuntu. Dore ngaya amazi. Dore amazi ngahe, uramenya kugifungura. Buretse, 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 buretse. Ariko kuzunguza kuriya wabimenye uko nguko uko. Ntabwo yabikoze udahari, reka bikore uhari kugira ngo ukore fresh, mwemeze ko urabizi ko. Oya, nta gusimbiza, reba. Mwereke. Ugira ukure, urabibona, ugakubita uku bikaza. Bikazamuka. Aha, bizaza, bizaza. Urabona ko wabikoze fresh kabisa. Ehe. Aho tugende tujye ku meza. Urabona ko hasigaye izindi efe ebyiri kugira ngo mukore nk'uko nguko wabikoze, sibyo? Nibuka rero nanini kukubaza ati hagize nk'umushyitsi ugusura wabimutekera kumufasha? Cyane rwose. Ni nkandi wabikorera aramutse agusuye? Chéri wanjye. Chéri wawe. Harya wavuze ko umufite? Chef arabizi ko ufite umuchéri se? Ntabwo ndamumwereka. Chef, wari ubizi ko umuhungu wawe afite umuchéri? Yambwiye ko ngaba mu Gitega. Umuchéri ngaho mu Gitega hariya ngakora. Ikibazo cye Yego. yarahindutse. Gute? N'agaki kugira? Asigaye afite amafaranga menshi. Niyo mpamvu waje guteka neza kugira ngo akugarukire. Oya. Njye nibaza ahantu nyakura, nta kazi agira, bikanyobera. Oya, aragafite nese umuntu agira wagira amafaranga nta kazi Nta agira? kazi agira. Gute se, urabizi se? Namubajije ngo wagiye, ngo yagiye i Kanombe gukora iki? Ngo gusura ngo mu inshuti ye. Gusura inshuti ye. Uzi wa amafaranga ku busa. Ukeka ikire no wowe iyo akubwiye gutyo uhita ukeka ko ari umwe yaba akora ikibere, ntabwo uramukekera nk'akazi runaka akora? Ya. Ni uburaya gusa. Akora harumva ikizima ni uko mwaba mwarabyumvikanye ukamureka akajya kubikora, ubwo ufitemo uruhare nimba waramuretse. Ngo mwabyumvikanye kugira ngo umureke ajye gukora ibyo bintu, se yajya kubikora atabikubwiye, Mitsu? Ko mutabajije Mutoni ikibazo? Bakubaze nyine nk'akabazo ugire. Twamubajije hano. Igihe icyo ubwira abantu. Gira ikintu ubwira abantu kijyanye uko wafata amagi ukavanga n'ibirungo. Oya, natubwire ukuntu abona uno munyeshuri, iterambere afite cyangwa se uko yigishije, atubwire no kuri chef n'ibyo bakoze, nimba ari buze kubitira ibya gusa araba ari mu bantu bari buze kuba bari kubirya, atubwire. Njyewe? Uyu muvandimwe bita Mitsutsu se, mu mitekere yiwe ukaba ugiye kurya ku byo yatetse, urayibona gute ukurikije no ku bintu Ibi bibona? biryo ukuntu babyita Mitsutsu Comedy, niyo ntego. Cyane food. Food Mitsutsu. Yatubwiye ngo ifi. Ese izi ntoki ziri kujya? Izi ntoki ziri kujya? Nakarabye. Wakarabye, yego. Ni uko ahubwo twabonye uri kugira ngo Nahise nkarasuta. Urakahise akaraba, ubwo kukarabye urahita ukora iki ubwo mu Harajyaho kanya? umuceri. Witeguye gute kwakira bino biryo rero, Mitsutsu? Tubwire bigera ku meza. Ibyanjye aho mwebwe mwiteguye kubirya? Nyine kubigeraho kurya noneho urabona ko Mbegereze. babyegereje kamera, nagira ngo ifashe yegera hafi noneho irebe ukuntu ibintu bigiye kugenda fresh. Umuceri usa neza, usa neza pe, ndabo batuye njye uri buze kuwuryaho nzababwira ukuntu byagenze. Ngira ngo muri Ase ubwo abantu bari kubireba nta muhumuro muri kumva ra? Ngira ngo muri kumva umuhumuro, abantu muri kureba bino bintu aho muri impande zitandukanye. Urashaka gukoramo. Wowe Ndabibona. kora subscribe ujye wumva impumuro zose. Yego, wakoramo nta kibazo, ukababwira ye bakubujije. Yimbo sinkoremo. Gutyo ubwo tubyite. Nereka abafana. Bereke. Ugukora. Iyo nyama iri kuri ruhe ruhande rero ugiye kurya? Rw'urubavu. Oya, uretse ndi gushaka kugacomora. Yego. Ariko mbibereka. Ubibereka. Ugiye kwigisha n'uburyo bagomba kuryamo. Iyo ugiye kurya umuceri. Yego. Wa. Watetswe w'ipirawu. Watetswe nande? Mitsutsu. Yego. Ndetse afatanyije n'umushefu. Bamwita? Inde? Uwo mushefu wawe. Pirawu. Shefu, iyo ni indyo yotetse, shefu wawe. Asumani. Asuma. Asumani. Asumani. Urabona ko ni ugukuramo. Eh baba we, urabona ko wera kabisa, urabona ko ibintu byatetswe fresh. Hanyuma? Ariko amaze gukaraba. Ubanza gukaraba. Iyo ugiye kurya umuceri w'inyama, uhera ku nyama. Ku nyama. Niyo mpamvu wabonye nanjye kugira ngo mbereke urugero, bereka ku urugero nyama rw'inyama. Yego, ubwo Ugafata inyama wayicomoyemo igufwa, ugashyira mu kanwa. Gute? Gutya. Ntabwo ubanza gusenga se, uvuga ati: "Mana, urakoze kumpa ifunguro," cyangwa upfa kurya? Utangira ku meza. Ni paka ibyo ngibyo babikora bagejeje ku meza, ubu gutyo nta kibazo. Kugira ngo mujye mwumva impumuro zitandukanye z'indyo, kora subscribe ujye ukurikirana indyo zitandukanye. Byagutwaye ingufu zingana gute n'ibirungo bingana gute kugira ngo bino bintu bigere aha ngaha? Byantwaye Ingufu cyangwa kujanisha? Ingufu ze ni nyinshi. Ni nyinshi. Nko mu gihugu Wahiye cyacu. kangahe uri guteka, wenda kugira ngo bumve ko ibino bintu bitaba byoroshye? Ntawe biba byoroshye. Wahiye nka kangahe, Mitsu? Gatatu. Wokejwe n'iki? Inyama yanyokeje mu kanwa. Mu kanwa. Uyirya. Uyirya ni amavuta gutarukiye ku maboko. Yanansi. Gira ikintu ubwira bano bantu noneho bagukurikira. Abantu bankurikirana. Urabona ko rwose iriya ndyo iri buze ari bomboclaat. Nzi guteka. Uzi guteka. Ibi bintu ntabwo nzi ko ntabibasha. Ubwo Kashyizeho agaceri gake, kashyizeho agaceri gake. Amitsi, urashonje kandi wahereye kuva karurya bigi. Urumva? Yego, ndubwira, wahiye kangahe kugira ngo bigire aha ngaha? Nyine nakubajije. Ntabwo ndi buryo. Nyine nakubajije, uramutse usanze ino ndyo ari nk'abantu bayadorinze, urumva bajya kwita bayijyana, wakora iki? Ndibajyanye? Iyi nk'ibi biryo, uramutse usanze babitetse burya, ugasanga ntabwo uri bubiryeho, ahubwo bajya kwita babitanga, babijyana ahandi hantu ku bantu nyine batanze komande. Narira pe. Wabyiteguye gutyo kandi wariye, Imitsi, wariye? Ntabwo nigeze njya pe. Ntabwo wariye? Ntabwo nigeze. Ifi, wariye imirizo? Ifi ntiwaryaga imirizo tukureba? Inzu yakumarira iki muri life? Kandi shefu we ariko kugendera imirizo ngo ni sawa. Umugome. Ni umugome. Harya ngiyi iryo bayita? Ni umuceri uvanze Pirawu. Umuceri uvanze n'ipirawu. Ariko iyi ndyo iyi wababwiye vitamine ifite kugira ngo kuko Iyi vitamine rero ifite vitamine ya C. C. Ikungahaye kuri C. Kuri C. Ubwo iyo vitamine igeze mu mubiri ikora iki? Itwica. Dore bakugumuriza. Baba we, bibaye byiza nubwo kubirya, urumva rero wabireka kugira ngo utaza guhitanwa n'iyo C. Rero iyo C wayireka kugira ngo itaza guhitana. Cyangwa wowe ufite ukuntu umubiri wawe umezemo fresh utandukanye n'uw'abandi. Ni ugupfa kurya. Iyi sahani wayimara, Mitsi? Ugiye, nkurikije ukuntu nakubonye, warya ukabimara. Bashyizeho amafaranga, iyi sahani wayimara kuko ufite appétit. Ntabwo nayimara. Wayimara. Kereka n'amasahani 2. Oya, nka buriya bafashe amasahani 2 nyine, bakayafata bakayahuriza ku isini imwe, nta usi wayimara kuriya bimeze kuriya. Urabona ko kuri kurya ukongera ugakaraba, ukongera ukarya. Urabona uri umuntu wita ku isuku, njye nakubonye. Oya, ikintu cyose ugomba gukora ugomba kugikorana isuku. Njye nakubonye, isuku rwose iri imbere cyane rwose. Cyane pe. Ubwo wabwira impamvu rero kuba watetse nta nuzi ufite? Inde? Na wowe wabwira abantu bagukurikiye impamvu watetse, wakoze bino byose nta taburiya wambaye? Impamvu ya Ntabwo yumye, iri ku mugozi. Oya. Twagutunguye se tuza? Ntabwo twagutunguye? Inde? Twagutunguye tuze kureba ukuntu uteka. Ah, Taburiya. Itaburiya rero, itaburiya keretse badutumiye nko mu bukwe, twagiye gutekera ubukwe. Hano ntabwo ari ngombwa kubihana. Okay. Ni iyihe indyo yindi uzi guteka atari iyi ngiyi watubwiye? Indyo yuzuye. Iyihe, ni iyihe? Indyo yuzuye. Amisi, ubwo fagitire y'amazi igiye kuza, ntabwo urebemo imibare ugasanga harimo nk'amazi warakoresheje nk'amazi angana iki ugereranyije? Ibidimwe n'igice. Ubu rero twamaze guhisha amafi yacu. Ipirawu. Ubu tugiye ku meza. Tugiye ku Tubanze dukarabe. Cyangwa isuku rwose ya Miss iratanga. Ubu muri douche woga ibintu bimeze bite? Ubwo ujyayo bimeze bite? Ujya ni basa zingahe? Aho ntabwo biteje ikibazo kuko ni gake mu cyumweru. Usanga amaboko ari Kugira ngo yacyakuze. twerekeze muri salon, tujye kureba ipirawu yacu. Ubu ugiye tujyanye muri salon, tujye kureba ipirawu. Tayari ubu ngubu tugiye muri salon, tugiye kureba ahantu ibyo biteguye. Ibiryo Mitsutsu yatetse, ibiryo Mitsutsu yitayeho, ibiryo Mitsutsu byamugoye cyane, yahiye mu kanwa, ashya amaboko, mbega muri makeya ntacyo atakoze kugira ngo bitungane. Twerekeze tujyane aho bibi ibyo biryo byawe uvuze nyine biragana he? Mwabijyanye hera? Eh? Aho begera ntabwo hasi se? Muri salon. Tujye muri salon.